byabitangaje uri nk'umunyamakuru uri mutegura inkuru yawe ukayirangiza utavuzemo Israel Mbonyi cyangwa se ugakora nk'urutonde rw'abahanzi badasanzwe muri Afrika ukarusoza udashyizemo Israel Mbonyi cyangwa se Mbonyi cyangwa uko benshi bamwita, iyi nkuru yawe ntakabuza ntabwo yaba yuzuye. Nyiri indirimbo nyinshi cyane zakunzwe zirimo Baho, Ibihe, Hari Ubuzima, Karame, Mbwira, Nzibyo Nibwira, sinzibagirwa n'izindi nyinshi zitandukanye yaririmbye akazisohora zigakundwa cyane. Uyu mugabo w'amateka adasanzwe, uyu mugabo w'umuhanga mu kuririmba, uyu mugabo uzi gutunganya kariyeri ye, uzi uko atwara ibintu, uzi uko akora ibintu neza cyane mu myandikire myiza no mu miririmbire ibereye amaso, n'ijwi ryiza cyane. Ubundi ni muntu ki? Akomoka hehe? Yavukiye hehe? Nyuma yatuye hehe? Ubu ngubu atuye hehe? Afite umukunzi? Afite se? Afite nyina? N'ibindi byinshi bitandukanye, nibyo ngiye kuza nkubwira. Ndagusaba gukora subscribe kuri TV yacu kugira ngo n'ubutaha hagaruka uzasanga inkuru zicukumbuye, ibyegeranyo byiza bikoranye ubuhanga. Naho njyewe nitwa Edi Kerodi. Israel Mbonyi yavutse kuwa 20 Gicurasi 1992, avukira muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo aho yabanaga n'ababyeyi be. Avukira muri Kivu y'Amajyepfo ahitwa Uvira. Iki gihe avuka yavukiye mu bahungu 4 n'abakobwa 3. Urabyumva neza yuko Israel Mbonyi afite abavandimwe kandi benshi. Mukuri rwose kuzuye, Israel Mbonyi yavutse yitwa Israel Mbonyi Cyambu, ariyo mazina yahawe n'ababyeyi be, ariko yaza kurihina ahita yita Israel Mbonyi. Mu 1997, Mbonyi yari afite imyaka 5 yonyine. Iki gihe nibwo baje kwerekeza mu gihugu cy'u Rwanda bavuye muri Congo. Bakimara kuva muri kino gihugu cya Congo berekeje mu gihugu cy'u Rwanda mu mujyi wa Kigali Kimisagara mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Kimisagara nyine. Ahangaha ntabwo bahatinze cyane kuko bahise bahava berekeza mu karere ka Musanze, aho uyu mugabo Papa Israel Mbonyi yaragiye gukora nk'umuloya cyangwa se umunyamategeko. Bahamara igihe baza kuhava nanone bagaruka i Kigali nanone ku mpamvu z'akazi ka papa we berekeza, ndetse baza gutura Kimironko ari na kano kanya bagituye. Nk'ibisanzwe reka duhite tunyarukira mu bwana bwa Israel Mbonyi. Israel Mbonyi mu bwana bwe akiri mutoya nk'abandi bana benshi cyane, buri wese ufite inzozi ze, nawe uri kunyumva ufite inzozi wakuze wumva ushaka kuzageraho. Israel Mbonyi mu bwana bwe ntabwo yumvaga azaba umurimbyi w'akataraboneka mu by'isi wenda cyangwa se mu by'Imana, ahubwo Israel Mbonyi yavutse ndetse anakura yumva azibera umupilote, kubona mu ndege mu kirere nyine indege irimo iguruka ntakifasheho, yumvaga ari ibitangaza akumva yakwifuza kuba yirimo atari umugenzi w'ubwo ari witwaye. Ariko uko yagendaga arushaho kwiga amashuri atandukanye yagendaga ajya kure cyane yo kuzatwara indege, kubw'amanota yagendaga abona ndetse n'ibyo yakomezaga kugenda akurikirana. Israel Mbonyi primaire cyangwa se amashuri abanza ikiciro cya mbere yakigiye i Musanze, hanyuma amashuri yisumbuye ubwo ndavuga troncome umenyi bw'ibanze bw'imyaka 12 yayigiye ku Nyundo Ecole d'Art de Nyundo. Anga Israel Mbonyi ahiga amasomo asanzwe ayanga atari umuziki, aza kuhava yerekeza mu kindi kigo ariho yigiye ayandi masomo. Iki kigo ndimo kuvuga ni ikizitwa Ecole des Sciences do Nyanza, akaba yarizeyo akahiga kuva mu wa 4 kugeza mu wa 6 w'amashuri yisumbuye. Akimara kuhava yerekeje mu gihugu cy'Ubuhinde aho yagiye kwiga medicine muri university cyangwa se kaminuza. Hari ishuri Israel Mbonyi yizemo i Musanze ubwo yigaga mu mwaka wa 4 w'amashuri yisumbuye. Iri shuri ubwo yaryigagamo nibwo yakunze umuziki cyane ibisanzwe bya gospel nyine, yinjira mu ishuri muri timu y'abanyeshuri bigaga gucuranga, yiga gucuranga piano. Ariko kubw'amahirwe makeya abanyeshuri ba benshi cyane bifuzaga kwiga ibi ngibi, bituma habaho ikizami cyagombaga gutuma bamwe bavamo, abari gitsinze akariho bakomeza. Israel Mbonyi
yari gitsinzwe ahita abuzwa gukomeza kwiga gucuranga. Nyuma yo kumwirukana muri club cyangwa se irihuriro ry'abana bigaga gucuranga, Israel Mbonyi wakundaga umuziki bikomeye cyane nabwo yatereye hagati muziko ngo narangiza byihorere, yazaga kenshi gashoboka cyane akaza kureba uko bari kwiga mu madirishya, ngaho rimwe na rimwe akinjira akabivangamo bikaza kurangira afashwe bakamusohora. Yabikoze kenshi gashoboka. Uyu mupolisi witwaga Gadi wari ushinzwe kwigisha abana gucuranga yaje kumubona abona ubushake afite aravuga wa mwana we ngaho ngwino ujye upfa kwiga. Israel Mbonyi arishima cyane aza azikimuzanye. Israel Mbonyi ubuhanga bwe mu gucuranga no gukuririmba byatangiriye ahangaha. Gadakunda ubuhanga bw'uyu mwana wari ufite ubushake n'ubumenyi budasanzwe, amutoza neza cyane ava mu gucuranga ahangaha mu myitozo ajya no mu rusengero muri restoration acuranga neza cyane, yandikira indirimbo korali nyinshi zitandukanye Mbonyi birakunda. Ikigega kikimara kukivamo yaje iwabo akajya asengera ku rusengero bari baturanye, yajyaga muri korali agacuranga neza cyane ariko akaririmbira ku murongo w'inyuma afite mikoro abantu bagakunda ukuntu ari kuririmba, ariko nyine kumva ntabwo yazi imbere ngo yigaragaze, ntabwo ari umusore wakuze ashaka kwigaragaza cyane. Ibi ngibi akabikora yumva atazaba umuhanzi, ariko nyine akiyumvamo urukundo rukomeye cyane. Isoni izi yari afite zatumaga yumva ibindi atazabigeraho. Mu gihe cyose Mbonyi yamaze yiga yafataga rija de poshi udufaranga wabo bamuherezaga two kwifashisha ku ishuri akatubika, yumvaga yuko igihe kimwe ubwo azaba yaratashye mu kiruhuko afite amafaranga ahagije azajya muri studio yarangiza agakora indirimbo. Israel Mbonyi yarabikoze kuko ku bw'amahirwe haza kuza ibintu byo gukora indirimbo nabyita nk'amarushanwa yo gukora indirimbo yo kwamamaza. Mbonyi arahimba anayikora neza cyane, iyi ngiyi irahembwa. Israel Mbonyi yabitabwa amafaranga ahagije none aravuga ngo ngiye kujya muri studio nkora indirimbo. Ageze i Kigali mu kiruhuko, Israel Mbonyi koko yagiye muri studio ahurirayo n'uwitwaga Olivier wari inshuti ye, arangije aza no gusanga yari afite ikirori yagombaga kujyamo asaba Israel Mbonyi ko yamuherekeza. Baragenda amufasha n'uko yanaririmba, abona ukuntu ari umuhanga cyane mu kuririmba atangira kwitinyuka gake gake, nawe ahita yemeza ko umuhanzi ku giti cye kuko yari amaze kubona yuko gucuranga anaririmba ari ibintu amaze kumenya neza cyane. Israel Mbonyi igihe cyaje kugera koko ajya muri studio kwa Junior Mart System. Muri studio yakora indirimbo ebyiri nziza cyane, ariko none ntabwo zaje gusohoka kuko yatashye azumvisha mu muryango we n'inshuti ze, yumva birahagije nyine inyota yari afite umuziki irangira ubwo. Ibi yabikoze ubwo yarangije secondary, aribwo yaje guhita yerekeza mu Buhinde kwiga university, ariko agenda imiziki yumva yaranayiretse ajya kwigira farumasi yumva azaba umuganga. Aha mu Buhinde yabanaga n'umushyike witwaga Daniela, barabana bamarana igihe kinini cyane adaheruka mu Rwanda ndetse nta n'amakuru afite. Israel Mbonyi mu gihugu cy'Ubuhinde ntabwo kuri imbere yarabiretse burundu kuko yaje kujya muri fellowship cyangwa se itsinda ryaririmbaga mu Buhinde, akajya ajya gusenga buri cyumweru aza gukundwa cyane n'abakristo bahangaha ndetse iri tsinda riza kumusaba kuba yajya aririmba buri ku cyumweru. Israel Mbonyi arabyemera aririmba, abantu baramukunda cyane bo muri kiriya gihugu basengeraga muri urwo rusengero baramunezererwa cyane, ari naho yaje guhurira n'umusore witwaga Brice. Brice uyu nguyu producteur urenze cyane w'umuhanga utunganyaga indirimbo. Uyu Blisse niwe waje kumutunganyiriza indirimbo ze za mbere yakoze azorera hariya, abari bariyo barazikunze cyane bakamusaba kuzirimba buri cyumweru. Israel Mbonyi atangira gukundwa atyo. Indirimbo ya mbere bayikoreye muri laptop na mikoro gusa, indirimbo yitwaga Number One. Iyi Number One yarayikoze nyine ayikorerwa n'uyu musore inshuti ye Higiro Blaze. Iyi ndirimbo ikimara gusohoka aha mu Buhinde wayikunze cyane, abanyeshuri biganaga izi nshuti ze zose barayikwirakwije bayohereza mu Rwanda, itangira gucishwa ku maradiyo mu Rwanda irakundwa cyane, abantu batangira kwibaza ngo uwo nguyu yaba ari inde.
mu buryo budasanzwe Israel Mbonyi mu Rwanda burya cyagiye cyose umuzi yaramamaye we ntabwo yarabizi yari mu gihugu cy'Uhinde atazi yuko mu Rwanda ari umusitar ukomeye cyane Israel Mbonyi yagumye mu Buhinde atazi ibiri kubera mu Rwanda guzigiye kimwe yaje kujya kuri Facebook abona umuntu yapostinze amagambo agize indirimbo ye aravuga ati wenda uyu muntu yafashijwe ni ibintu yatekereje arabyandika gusa nyamara Mbonyi ntabwo yarezi neza yuko ayari amagambo y'indirimbo ye koko Israel Mbonyi avuga yuko ari igihe kimwe Poe yaje kumuhereza indirimbo akamubwira ati mwana wanjye umva uyu musore ukuntu aririmba neza cyane Israel Mbonyi aratungurwa cyane abonye yuko ari indirimbo ye yitwaga ku migezi y'i Babuloni Indirimbo za Mbonyi zakomeje gukundwa mu Rwanda nawe atangira kubimenya dore yuko mu mihanda hose ubwo usanga izi ndirimbo ari zo gusa bari gucuranga ababyeyi ba Mbonyi barabimubwiraga agasa n'atabyumva neza bikanamutungura cyane gusa uyu nguyu witwa Dilemma Isigaro yaje kumwandikira amubwira yuko nawe ari umufana w'indirimbo ze indirimbo ze zakomeje gukundwa umunyamakuru wa mbere wazishyize kuri radio ni Dashimo wazishyize kuri City Radio ubwo yakoragaho Israel Mbonyi agenda akundwa kurusha Shaho uyu musore yatsindiye ibihembo bitandukanye birimo Diaspora Award aho yirimbaga neza cyane yahawe ibihembo bitandukanye birimo umusore wo mu mahanga ariko ufite impano n'ibindi byinshi bitandukanye nagiye kurondora gusa yahawe ibihembo byinshi Israel Mbonyi mu kugaruka mu Rwanda avuye kwiga yatashye nk'umunyeshuri usanzwe utashye iwabo gusa mu buryo budasanzwe yakiriwe nk'igikomangoma kuko agera ku kibuga cy'indege yasanze abantu bose bamwiteguye buri wese umubonye agatungurwa cyane abanyamakuru benshi cyane batagira ingano bari bari ku kibuga cy'indege bamutegereje bamubajije ibijyanye n'ubwamamare bwe ati ibi ngibi byose ni Imana yabikoze kugira ngo mbashe gutambutsa ubutumwa bwayo nta kindi yongeye kuvuga Israel Mbonyi yavuze yuko ubwo yari mu ndege arimaza mu Rwanda yatunguwe cyane kuko yabonye yuko ibintu bishobora kuza kumutungura yari yaje asinzira nk'ibindi byose arangije agiye kururuka indege igeza yijya arabanza aritunganya asohotse kwitwa n'inkuba dore ko yahuye n'abanyamakuru benshi cyane umuryango we ku kibuga cy'indege inshuti nshyashya abavandimwe bose bari baje kumwakira arangije Israel Mbonyi akigera mu Rwanda nyuma yo kwakirwa n'itangazamakuru ndetse n'umuryango we yaratangiye none akora umuziki ku buryo bwa kinyamwuga akora indirimbo nyinshi cyane mwakunze mukazikunda cyane yahise asohora album ye ya mbere yise Number One irakundwa mu Rwanda na urayizi izi ndirimbo zose ziyiriho Number One n'izindi zitandukanye ari nayo yitiriwe iyi album Amateka Israel Mbonyi ni menshi cyane kugeza kuri kano kanya icyari igice cya mbere twakugezagaho igice cya kabiri ku mateka Israel Mbonyi nacyo nturambirwa kugitegereza wari kumwe nanjye Eddie Kerodi mukomeze kugira ibihe byiza